kujya kwisana rugira yubakamo budi bushya. Imana rero. Uje nawe yasuye abagenzi mu nyanja aho yarari aho yakoreraga. Nagarije gusaba umwagenda uko ashaka zenga. Ubwari buryo bushyashya kugira ngo twongere tubone izindi mbaraga ndetse n'inshingano nshyashya. Any possibilities. Yeah, abantu bakavugisha ukuri nta muntu rero wababwira ejo narahibye imyaka ibiri yarangiye nijye bahibye. Urumuri rwatangiye kugenda rugaragara ku ntwari ndetse n'abantu benshi bafite byinshi basaba, ariko ugasanga utaba intwari iteka ryose uri wiyereka abantu. Ngaho abantu bandi ndetse n'abandi bakomeje kugenda bakurikira by'ukuri cya cyizere, dusa nk'aho twe twari twaramize kugira ngo nawe tuzakibagaburire cyari cyizere cy'isi. Bruce Wayne yari umukire, yari rich among the rich. Icyo ugomba gukora up in the sky ni ugufungurira rero ubundi nawe ukifatanya n'abandi. That is all you have to do. Aga filime nako bagenzi uko bigaragara nuko kabashikwa kagiye nababwira ngo ndabakunda cyane cyane. Pig Production, the sound video, Rainbow. I love you so much. I'm there today, most of the time.